gahinda umuntu aba afite nk'ako kose. Kandi ubwanjye nabyirutse nsanga mama arwaragurika. Mbana n'agahinda kenshi. Ngeza ngo ngiye kugashira hapfiri. Karongera karangurika. Imana yonyine ntigomba kunyuza agahinda n'umubabaro. Ariko ubundi agahinda ni kenshi. Batubwiraga kujya guca mu cyuma hano ku Kinamba. Tubwira yuko ngo ari ubwonko bwo mu mutwe bwanyunyutse. Ubwo muri icyo kibazo cy'uko waba uri ubwoko bwo mu mutwe bwanyunyutse, baba duca amafaranga nayo ntitwabasha kuyabona. Mirongo itatu na bitandatu nabaga mfite keredi nayo narafashe mu rwego muri ya mafaranga yitwa kadahumeka, nkagerageza kuyakoramo nkajya kumuvuza, nakoramo nkagenda nkagiye sehashika nkamutegerana moto tukajya kwa muganga, irangira amafaranga nyine ahombye kuyishyura birananira. Kubera ko ko bari bafite ubushobozi bwo kuza ari byo umuntu aba yarasezeranye, naho ibintu baraza barabiterura barabijyana. Irangira rero ingaruka zingezeho. Inshuti za Freemax TV ndabasuhuje kandi nizere ko bumeze neza aho muri mu bice bitandukanye. Muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur. Uyu munsi turi mu mujyi wa Kigali mu Gatenga. Turi twa twasuye umwana w'umukobwa umaze imyaka icumi aryamye mu buriri, atabasha kuva aho ari, atabasha kugenda, atabasha kwiyegura, byose bikorerwa n'uri hafi yiwe. Muri aka kanya rero niwe tugiye kuganira nawe ndetse n'umubyeyi we muba hafi umunsi ku wundi, batubwira iby'uburwayi bw'uyu mwana uko yafashwe ndetse n'imibereho uko imeze umunsi ku wundi. Murakoze kudusura. Nitwa Yankurije Esperance. Aba yarabyaye uyu mwana yitwa Umuhoza Jacqueline. Umuhoza Jacqueline yavutse 1995. Amaze kumubyara, mubyara n'umwana muzima ndetse abasha no kujya kwigahiga nk'abandi, afite n'ubwenge. Ariko igihe kigeze kwiga biramunanira, ageze muri segonderi mu wa kabiri. Ubwo ni uburwayi bwe bwatangiye kuza buhoro buhoro bugenda bwiyongera, ubushobozi bwo kumuvuza burabura. Ngeze ubwo mbonye bwo kujya kumuvuza sehashika, ntibagira uburwayi babona, baduha imiti, bagenda baduha randevu, baduha randevu, baduha randevu. Twagera bakaduha iyindi randevu, twazasubira bakaduha iyindi randevu. Ubwo bigeze aho ubushobozi bwo kubona itike yo kumutegera buri munsi ibirabuze, tuba turahagaze. Turangije guhagarara kujyayo, hari abandi bavandimwe nabo baje kuza nyuma muri iyi minsi. Tereka tugerageze turebe ukuntu twaremenye indwara umwana arwaye. Barongera bahera hasi bavuza, batujyana i Kanombe, ariko bari bafite imodoka nyine bakajya batujyanamo imodoka, bakatujyana batugezayo, bakaduha iyindi randevu yo kujya i Masaka taransiferi. Tugeze i Masaka baduha indi yo kuza sehashika nako i Kanombe. Ubwo nyuma yabwo batubwiraga kujya guca mu cyuma hano ku Kinamba. Tubwira yuko ngo ari ubwonko bwo mu mutwe bwanyunyutse. Ubwo muri icyo kibazo cy'uko waba uri ubwonko bwo mu mutwe bwanyunyutse, baba duca amafaranga nayo ntitwabasha kuyabona. Mirongo itatu na bitandatu ariko nabwo ntago yakira, niko batubwiye ngo uretse ko
ubushobozi bwo kuba inkubi yaba yitamika icyo kurya umuhaye ngo hari igihe kizagera atayibonye ngo hari igihe cyagera ntabibashe kuko turaza nyine turiyicarira turituriza kubera ko ubushobozi bwo kuyigura ntabwo kuko rero gahinda umuntu aba afite nk'ako kose kandi ubwanjye nabyirutse nsanga mama arwaragurika mbana n'agahinda kenshi ngeza ngo ngiye kugashira aho apfiriye karongera karankurikira ndetse imana yonyine ntigomba kunyuza agahinda n'umubabaro ariko ubundi agahinda ni kenshi hanyuma umwana ajya gufatwa bwa mbere ibimenyetso yagaragaje bwa mbere byari bimeze gute yabanje kujya agenda ukabona akaguru karayigenda kadafata hasi ukabona kwandika biramunaniye niko rero namubwiraga ati n'ubundi ni ukujyaho ku ishuri ugasanga n'ubundi ntacyo bimaze ariyicarira nyine arituriturizo turabyihorera icyo gihe yararibwaga yarababaraga nubu kandi akubwira ko nta kibazo yumva afite ubwo yari afite imyaka ingahe afatwa yari afite cumi n'itatu yigaga mu wa kabiri segonderi bamaze imyaka ingahe ameze afite 26 na 13 ishize muri itatu yari agikanyakanya ubasha no kuba wamubwira uti genda unzanire amazi hariya akayazana abasha kugenda kugeza ubwo rero ujya kubona ukabona araguye kubera akaguru yagakandagizaga ntikabashe guhagarara kugeza rero ndamubwira ati ibintu byo kugenda ajya byihorera nta hantu ajya nyine iba yicariye ahangaha ubu gutya aryamye ntabwo yakiyegura ngo yicare gutya aryamye yakwiyegura akicara ariko ntiyakwicara ngo ahagarare hanyuma bavuze imiti bari bagiye kubahereza n'ibintu bya bitatu na bingahe na bitandatu naburiye ubushobozi yari imiti yo kumufasha iki yari imiti yo kugira ngo uburwayi buhagararire aha ariko njyewe kubera kwizera imana nkumva ayibonye yakira we waratubwiye ngo ni ukuyinywa buri kwezi ariko nabo nta gihamya cy'uko ngo yakira baduhaye nta gihe baduhaye baratubwiye ati ni ukuyinywa paka hanyuma bavuze ko ari ubwonko bwanyunyutse ngo yego ntabwo babwiye icyabiteye niba umwana yaravutse ari muzima bikaza nyuma uyu nta kintu batubwiye ni ibintu byiza na nta kintu batubwiye nanjye sinzi uko byaje hanyuma ubu ngubu iyo urebye umwana ubona ubuzima bwe bumeze gute umunsi ku wundi ubona bigenda bimera gute ubuzima nyine uko bumeze uko iminsi igenda yicuma ni kubona uburwayi burushaho mwaherutse kwa muganga ryari ubu ni kuwa gatanu hari imiti wenda afite imufasha cyangwa igira ikimworohereza nk'icyifuzo cyawe nk'umubyeyi w'umwana n'icyo wabwira abadukurikiye muri aka kanya icyifuzo ni uko uwo mwana yabona iyo miti imiti yaboneka wenda
ubushobozi nyine bwo kuba umuntu yabona ikintu yajya amufasha cyo kurya cyo kugira ngo te yewe mbona n'imibereho mibi nayo yatuma ubuzima butagenda neza ukeka ko uburwayi bwaba bwaraturutse ku mibereho mibi uyu mwana ashobora kuba yarahuye nayo nubwo hari ahantu nigeze kumujyana muri tehedomire hariya mu mujyi umuntu anyoherejeyo anyandikira imiti ariko sinabasha kuyibona nayo yari ihenze bambwira ko ngomba kujyamo ibintu by'imbuto na za sezame n'amagi ku buryo byamugirira umumaro ariko kubera ubushobozi niba ari nabwo nyine nabwo byatumye nza ndicarira nabwo ariko ukumva ko mba namenye intandaro yabyo ariko ubushobozi nyine bukabura wenda uretse umwana uburwayi afite nk'umuryango ingaruka bibagiraho ku burwayi bw'umwana zirahari nyinshi ingaruka zirahari nyinshi ubungubu muri icyo gihe nabaga mfite keredi nayo narafashe mu rwego muri ya mafaranga yitwa kadahumeka nkagerageza kuyakoramo nkajya kumuvuza nkakoramo nkagenda nkagiye sehashika nkamutegerana moto tukajya kwa muganga ndangira amafaranga nyine ahombye kuyishyura birananira kubera ko ko bari bafite ubushobozi bwo kuza ari byo umuntu aba yarasezeranye naho ibintu baraza barabiterura barabijyana birangira rero ingaruka zingezeho muri iyo kadahumeka wari wafashe wacuruzaga ibiki wakoraga ibiki nacuruzaga utuntu tw'imyaka ku muhanda babitwaye ubuzima bwo gukomeza gute nyuma yo kubona ubuzima nyine bwarahagaze kubera ko n'umutwara yakorera ni ukuza twishyura mu iyi nzu ugasanga ukadukeya nyine two kujera tugahaha uko ubushobozi nyine bumeze wenda nyuma y'uko babitwaye nibyo byose ayo mafaranga aba arimo yarashize nayo ayo mafaranga nyine iyo batwaye ibintu nta kindi bongera kukubaza mama hari abantu benshi badukurikiye muri aka kanya bari kumva n'ikibazo uhuye nacyo nicyo wababwira ikintu nabasha kubabwira abantu ariko kunyumva ni ubufasha bwo kugira ngo mbone iyo miti y'umwana no kugira ngo wenda mbone nabasha kubona igishoro rebe kugira icyo nanjye nakwimarira mu buzima busanzwe ufite telefone nimero ku buryo umuntu wakenera kubona cyangwa no gusura umwana yabasha kuhagera telefone ndayifite 07 73 13 62 66 Jacqueline Umuhoza Bite Nebyeze Amakuru Nemeza Urumva umeze ute Ndumva mfite ikibazo Ufite ikibazo? Kimeze gute? Cyangwa ubone imbaraga Cyo kubura imbaraga? Banza utubwire witwa nde? Nitwa Moza Jacqueline Jacqueline ufite imyaka ingahe? 26 umaze igihe kinini uturwaye gutya njyewe kubera nayibara ntabwo nyeze ntabwo ubyibuka ujya wumva ubabara gute wumva uribwa
Oya. Nta nta muribwa. Nta ndibwa. Iyo ushatse guhaguruka ngo ugende wumva bigenze gute? Mbore mbaraga. Hari abantu rero badukurikiye benshi bari kukumva, urumva Jackie, niki wababwira? Nababwira ko bagomba kwihangana. Bagomba kwihangana? Kuko Imana yo mu ijoro irabo ibe bumva. Nawe kandi wihangane. Sibyo? Urakoze. Nkuko mwabikurikiye rero, twasuye uyu muryango urimo umukobwa witwa Jacqueline umaze imyaka isaga 13 aryamye hano atabasha kugenda, atabasha kweguka nyuma yuko yafashwe n'uburwayi. Kwa muganga bavuze ko ari ubwonko bugenda bunyunyuka. Kugeza ubu ngubu umuryango we ukaba ufite ikibazo cyo kubasha kuba wakomeza kumwitaho, kumukurikirana, kumujyana kwa muganga abashe kubona ubuvuzi, cyane ko hari imiti babwiye ishobora gutuma nibura uburwayi bw'uyu mwana butabasha gukomeza ngo bukure cyane, ariko mu gihe imiti yaba itabonetse bikaba byarenga ahangaha bikarenga urugero. Bakabasaba rero ubufasha uwagira icyo abarusha wese kugira icyo yabamarira, kugira ngo barebe ko nibura hari uburyo bakora kugira ngo baramire ubuzima bw'uyu mwana. Bakaba batanze n'uburyo uwagira icyo abarusha yanyuraho akabageraho. Kamashimwe mwese mwana, natwe umunsi ku wundi murakurikirana ibiganiro tubageza kuri Afrimax TV. Udukurikiye ku nshuro ya mbere, ntugende udakoze subscribe. Njye mwari kumwe n'Ingabo Jean Pasteur.